Kanya ngiye kukivuga. Muyango baramufashe ejo bundi, amukubita ingumi. Urumva? Nawe ntutubwire ko inkuru zamu inkuru z'ibyamamare. Ubundi amasaha ni ayo kumara stress, ntabwo ari ayo kwiga ukuntu bakora business. Muyango, urumva? Aya masaha ni ayo kumara stress. Umuntu uriho aya masaha ni ukuvuga ko arushye. Reka mbasomere message iyo bibabwiye mugira ngo ndi gushora itiku. Kumara stress. Reka mbibasomere mwumve. Ese uwabinyandikiye ari he? Reka mbibasomere hano. None se bamukubise ingumi yagiye muri dating za zindi akora? Reka nkwereke ngo difata ngiye, ntabwo buretse gato. Cyangwa ni Oscar wayimukubise, ko ari nawe bajyanye muri dating? Ubu buretse gato, ndabahereza inkuru uko yatangiye. Murabizi ababi, njyewe n'uwampaye inkuru ndashyiraho n'izina rye, nta banga ngira. Oya, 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 ntubikore ibyo bintu. Tangaza, tangaza, tangaza. Ubu buretse gato. Uwo muntu ukunda byashyushye nkanjye ninde? Okay, mureke mbereke sasa rero, ariko mutapinge screen, reka mbahe inkuru njyewe ngo ndibahe. Nabikoze, ni ukuri kw'Imana, ntacyo ntakoze, ahubwo ndabona bitakiriho gukora. Goro hariho 0, hariho 0 kuri 16. Wenda iriya TikTok Universal ntabwo nabona umuntu uyivana. Serious, hariho 0. Njye nandi gukora kuri screen, noneho ntabwo nubwo iri gukora. My friend, bisaba kugira ngo ugende ufate ikarita yawe, ugire ngo uyihuheho urebe yari hino. Ndiko ndi kuguha amarozera cyangwa ndi kuyaha? Amaroza urayafata, turakundana. Va ku maroza, reba kariya kantu ugiye gupininga hariya hasi, nibwo uri buze kugira ijambo kurusha abandi. Dore kariya kantu upininze hasi, dore "Encourage your viewers to help trend". Mama we, mukande hariya munyereke ko turi kumwe, muzihangane. Oya, amadorari 20 ni menshi, nawe agenda. Ngaho mbabarira unyumvire, ngaho mutinga mic yawe, ndagusabye, reka guca abantu intege. Okay, tubwire inkuru. Ejo bundi narayaguhaye, ariko ngo difawe. Ngaho mutinga. Bari bakomeye nawe Amadolari bagutsinze. 20 ni menshi, chérie. Barayaguhaye bagiye kugutsinda. Are you still around? Chérie. Uyu munsi ntayo mfite. Oh, kuko uretse ntayo mfite, ntayo mfite muri Ikibazo uri kuvuga account. cyane, twagiye hagira umuntu unsomera, usoma Ikinyarwanda neza. Ndakizi, reka ngisome. Iriya Okay. message ni automatic message, iriya yo hejuru, iriya ni automatic. Buri wese ugiye kunyandikira ari ubwa mbere, iriya message ni kwiza. Soma iriya uriya muntu Reka nsome iyo hasi. Hey, ese mwamenye ko umuhe bonsa yakubise Muyango ingumi y'agatuza akagwa igihumure mu ijoro ryo kuwa gatanu? Byabereye aho bita Touchdown. Mpita musubiza ngo iki? Yame neza, dore kuyakunda. Oh gosh, araka tujye mu Oya, mureke inkuru nyisubiremo. Oya, bamuretse. Wapi, noneho akimara kuyampa neza inkuru yayirambuye. Okay, ngo yame neza. Okay, hari Friday nijoro, yakoreye Touchdown Kicukiro, ari we uri bufate amafaranga ye. Entrance yo ku muryango yashyizeho wa murumuna we witwa Aniki, ari we uri kwishyuza. Noneho bonsa ashaka kwinjira. Kwinjiza. Ashaka kwinjiza abandone babiri, sinzi abandone icyo ari cyo. Abandone. Mu Rwanda abandoned, ntumbaze icyo ari cyo, sinzi bakerwa n'icyongereza. Okay. Komeza. Muyango arabyanga, bonsa akomeza asobanurira Muyango, arabyanga, atangira kumushiraho isoni. Hano yabivuze nabi, atangira kumushira isoni, bya bindi bye. Bonsa ahita yivamo ingumi nziza, ayimukubita mu gituza, Muyango ahita agwa igihumure, bamujyana kwa muganga i Remera imbere yo kwa Plaza na bagenzi be bamuherekeje, bahita bamushyiramo serumu. Nimwumve ivanjiri yo ku cyumweru. Ngwino wongere umpumurize, ngwino, come to me. Come to daddy. Ndagusomye ku maguru. Aha, siyo matiku. Ariko wabonye ko Ikinyarwanda nkizi, ni ukuzajya nkigusomera. Niko ye, mwabonye ikintu bita buriya inkuru tuba tuzi, inkuru aba ari nyinshi, itikura aba ari nyinshi. Noneho naramubwiye ngo, my friend, buretse gato, buretse gato, buretse gato, buretse gato. Naramubwiye ngo nta foto, nta cyabaye, manike ifoto. Ntabwo ntacyabaye, yishyireho, yishyireho please. Nta videwo. Yishyireho. Mukore kuri iyo goro, manike. Nzi ikintu bita inkuru z'ubusutwa, izi nkuru zidafite aho zihuriye n'ifaranga ziba ari nyinshi. Noneho muri kumbwira ko nibuze burya, naramubwiye nti ibyo bigambo byawe ntabwo bihagije, I need pictures, I need videos. Shushu, twagiye sasa. Nk'inani. Tapote la famille, mutapinge screen. Noneho kugira ngo iyi nkuru nyitange neza, ndamushaka itiku rero. Urumva, dore wasimbuye Muyango ku Isibo TV. Uyu niwe wasimbuye Muyango, papa. Umva. Uyu mwana Ku niwe masaha wasimbuye aremewe. Muyango, niwe ugiye Kabisa. kujya Aremewe. niwe ugiye kujya uvuga amakuru. Bamwita nde? Niyorohe kuri ninde? Cyangwa umuhamagare Kamikazi umwe rukumbi. Uyu nguyu akimara gusimbura Muyango bakamuherekeza n'ingumi Kimenyi. Aya ni amakosa yo kuba warataye umugore ukajya kurongora wa mukobwa wateguye icyo bita house pussy, house pussy, ni pussy party, ariko yara muri Kigali. Urumva, yateguye icyo bita pussy party. Akimara gutegura pussy party mwe, aravuga ati rero ahabera ama pussy party. Ibyo bintu bibera muri Kigali cyangwa bibera ahandi hantu? Polisi yahise imufunga. Kimenyi aravuga ati dore ikibuno bagira ngo bakimujugunye hagenda. Bamwita Kamikazi. Uyu nguyu ugiye gusimbura, yamaze kumusimbura rero yose. Iriya nkuru ya Muyango rero, abashaka kugira ngo nyivuge, murabizi, iyo ngiye kuvuga inkuru nk'izi ngizi ndabanza nkifata, nkitegura, nkaza muri iyi strategy. Twagiye, mutakwiye ubundi nkuru nyimanure. Ese wazanye Jihadi ko ari umuntu waduha izamu yango, ko ari umushuti wiwe? Ndakumanura nkohereze gushaka kongera Jihadi ninda ko nonsense akaze kumbanga madamu. Nawe Jihadi se ntabwo muba muri kumwe, ntujye Ndakubwiye kandi uri kuvuga cyane, nicyo kintu kiri kumbangamira. Oya, ntumanure gusa, nawe ujye ugira ikinyabupfura. Banyarwanda, banyarwandakazi, goro yambaye ubusa, muyirebe muyikunde. Ubundi nzi ariko se Samusi uko wavanyeho kamera, ngwino, ngwino Abanyarwanda bamanze bakurebe. Natapinze, intoki ziri gushya mene. Muyango yaragowe. Oya, none se reka mbere, reka mbabwire. Muyango ntiyagowe, buriya nta nzu ishobora gucumba umwotsi nta kariro karimo, tujye Uyu twakoresha. muntu, uretse gato, amazina ye ntabwo nayazanye. Uyu muntu mbabwire izina rye, reka mazane na nimero ye yayimpaye. Nturivuge, nturivuge. Ndarivuga, nta yabimpaye nabimutumye, njye nta banga. Okay, reka mbikire ibanga wampaye amakuru. Ibi ni ibiki? Wamubonye Gogo? Dore ni ibingibi. Wabibonye hambo? Nabibonye. Wabibonye? Reka nzi iyi nkuru nibagiye kuyihereza abakobwa bandi kandi nyihereze. Njyewe ikibazo ni uko nkuburesinga ntubibone. Uyu munsi kuko uri hano Impamvu hejuru uyu munsi kuko uri hano hejuru ndabibona. Ejo bundi umunani yarakumereye nabi ngukurayo, none uravuga ngo iki? Ntiwanavuga. Uyu Gogo, Hari undi zamuka. mugore warimo niba ari Providence, niba ari indi, urimo uramushimagiza, ngende kuguta amafaranga, ntiwanamvuga. Ni mu mfubure, nkeneye kubona Samusura aza kuri kamera. Ni mu mfubure, ni ukuvuga ngo iyi nkuru abakora screenshot muzikora. Dore njye nta banga, dore, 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 dore. Reka nyifate nanjye. Wowe iki? Wowe gusa uri katiki. Kubera ko nzayipostinga, ubundi nzabishyirahe? Seka, twagiye Juliet. Yo Godfa. Ndagutereye, ndaguhobera mama wanjye, nari ngukumbuye. Aho Godfa, watujijishije. Ku Sibyo? matama yombi. Ku matama yombi kandi yinda. Aramutse neza. Cyane. Watujijishije kuko ujya ubishyira mu za Muyango, kandi twavuga ibintu bya business, ukuntu Abanyarwanda n'ibiki n'ibiki. Njyewe ndakubwira nti abantu Abanyarwanda, njyewe uko ubizi ndi Umunyarwanda. Mujya mufashanya. Mu nama. Iyo umuntu akubwiye ngo umufashe agire ikintu akora nawe yiteze imbere, muhitamo umudeviya mukamuhindura inzanga, ariko mwaza hano mukerekana ko Abanyarwanda, mushaka njyewe ndi gufasha abantu. Umunyarwanda, njyewe ndi Umunyarwanda ko ndi Umuzayirwa. None uri kuvuga abantu wazamuye hano babazayirwa, ngaho tubwire mu bantu bari hano ninde muzayirwa uhari? Umunyarwanda, ngende Umurundi, harya ndi ninde muzayirwa uraha cyangwa Umurundi? Ni Umunyarwanda, ndi Umunyarwanda, Juri ni Umunyarwanda, Justin ni Umunyarwanda, Justine ni Umunyarwanda, Divine ni Umunyarwanda, Stella ni Umunyarwanda. Kuki utazamuye bene wanyu? Nkumanure bazamure. Ninde upfuye? Ninde upfuye? Nkumanure bazamure. Oya chérie, ntumanure, nawe urabizi ko dukundana. Dukundanira mu gikari, ntubikore, ntubikore. Nabonye aho nza kumarira stress, nawe uramanura. Ndakumva. Ndimo ndavuga ni hano hari n'abashinzwe. Nyuma y'uko ubonye ingumi bakubise Muyango, wumvishe ugize ubwoba mu nda. Iriya ngumi se ko tutayibonye? Nta nkuru. Twasomye. Twayisomye ntitwayibonye. Twayisomye ariko ntabwo tuyihagazeho. Ibintu abantu bandika. Ndi kurya akabarabasenge ifite icyanga nk'icyavoka. Ariko Samusuri we ntukinishe Godfather, ashobora guhita azana video ugakubitwa n'inkuba. Ntajya avuga ibintu adafitiye fact. Nta mushu ukubitwa n'inkuba muvandi. Uri umushi se buriya? Batwarisiza amase irakubita ikanyerera. Ehe, sibwo muye na bene wacu uri umushi wa hehe? Godfather, Samusuri nawe ngo ari mu bantu bajya bika bya bindi b'abagore bavugaga, yarikingiye ngo nta kintu kijya kimufata. Samusuri uri umushi wa hehe? Munzanire wa murozi mukuru hano. Ni umushi wo ku mashyuza. Ku mashyuza, ku mashyuza, amashyuza asaba abakubashi cyangwa bakugisenyi. Nuko ye amashyuza manini aba mu bashi. Tugeze mu Muyango, tugeze ku mashyuza y'abantu b'abantu bakuze. Ariko Muyango se, Muyango uvugishije ukuri, wenda tuvuge ko video uyifite da, nta n'agace byibuze bari kugira basagasagana. Ariko byibura amaze kumukubita arimo arihanagura, arimo ariyumvira ukuntu ameze. Reka nkubwire. Ariko niko ubwo ngubwo urashaka kugira ngo nkubwire ko urashaka kugira ngo nikore mu reka Muyango ni umushuti wanjye. Ariko icyo nshya buriya Godfather bafite amanana, bafite amapureve, ndabizi neza. Nuko yanga kugira ngo adasebye umuntu, ariko barabifite amuteringi ibintu, ntajya avuga ibintu badafite fact. Umuntu ukubita Muyango ntazajya mu ijuru. Uretse gato. Muyango se ni igiki? Muyango ni igiki se? Sorry, ni akadamu keza kagiye umugeni wamaze kukaminimiza already, ni akadamu. Nta n'uko ari umudamu, nta n'uko ari umudamu. Sarubwo ari akadamu kawe. Uceceke. Iki mutabona Abanyarwanda. Uwo muntu yitwa nukuburesinze we, reka tumuhe amashyi. Ariko se we nta n'ibintu ufite byo guha abantu. Thank you. Ndakumanura kandi sinzi impamvu rero ntabwo ajya bakina muri coin zanjye, ndagutumura. Mwanga ngo mara abadiaspora bakiriye. Ariko ntuntumure, njyewe urantumura kubera iki? Ceceka, ibyo udabasha gukora reka babikora bikorere. Gogo, I love you, tuzamuka wicare hano utuze utimanze. Okay. Urumva tuganire ku bintu bijyanye ariko nibyo bigera kuri ku bantu bari gukora kuri goro mu byo muceceka, kuko ntabwo mubasha kubikora murabizi. Gogo, uko biri kose uri umugore cyangwa igitsina gore, ndagusomye mu ntege ni umaribonye. Ariko dore mufite n'icyamamare hano, murebe Samusuri. Samusuri yabakiniye muri zirara z'ishyamba. Mumurebe mukunde, garuka bebe. Yes. Samusuri se ko yaducitse nta gishya tukibona. Abacitse igeze ko mwari mugiye kumugira akafata ku mavuta, Samusuri akabareba akabazunguriza umutwe bw'amabere abanyoko, ndabazi reka. Samusuri yarabitegereje. Ariko umuhanga. Deri ufite uri gumahana. Please mutinga, uri ahantu hasakuza cyane, numara gutuza umaze guparika turaguha ijambo uvuge. Thank you. Samusuri baragusunika bakagusunika bakaza ku muryango wa Mageragere bakajya gushaka undi bafana. Ntabwo mbibemerera. Munguna kumurwa, munguna. Mama yake na muzara mama, dore Jack ari hano, Jack izamuka. Jackie wanjye. Nka Jackie. Brigado. Urumva, urukumva nuko byagenze. Siko kuzamura abantu bari kumwe. Ego ko Kenzo waramutse. Murakoze cyane, murakoze cyane. Utu dutima sindohe yo. Badugute mu mbere yuko dutangira inkuru ya Muyango. Yego rwose. Munyumve neza cyane rero. Ni ukuvuga ngo Samusuri yapimye ikirere papa. Aravuga ati abasenzi rero badufana turiho. Badufana turiho. Bro, kiriya kintu cya Samusuri buriya byakabaye isomo yuko kumvikane. Social media. Ese Godifa urimo urarya ibiki? Ndi kurya akamara amasenga ariko irabishye wa mubyeyi we. Yo. Umva nzakurangira aho uzajya ugura iziryoshye z'iwacu muri Afurika. Zirabishye muri zo ushobora kumva. Urumva? So uzandangira se ngiye uranza. Uriye kundangira uzarangira umuntu utazi kuko. Nzakubwira amashopu baziguramo. None se ngenda kuzi nzakumenya hehe, ndakuzi nzi iyo bakoreye. Uri icyogajuru. Tugende gake dore ngo cyajya hari kirekanurishwa amaso nk'aho kitazi iyi nkuru. Urabizi igiha ndakubujije. Go fight. Waramutse Kenzo. Aramutse neza. Amakuru.